reka rero badushirireho video ya mbere. Ni video umunya-Israeli yigeze kuba ambassadeur wa Israel mu France kandi akaba ari n'umunyamateka n'umuhistorien n'umu-intellectuel munyabwenge arandika. Uwo rero baramubajije ibiro biraba ubu icyo bivugaho, muraza kumva ko araza kutujyana mu buhanuzi bwa Bibiliya. Reka bayidushireho. C'est sans précédent en Israël. L'extrême droite a fait une percée spectaculaire au sein même du gouvernement qui est aujourd'hui dirigé par Benjamin Netanyahou. Que va faire ce gouvernement selon le journal israélien Haaretz? Il existe déjà... Ntibyigeze bibaho muri Israeli. Ishyaka ry'abahezanguni ryageze ku kintu kidasanzwe ndetse bageze no muri leta ubwayo iyobowe kuri ubu na Benjamin Netanyahu. Wakwibaza iyo leta irinda gukora iki? Nk'uko ikinyamakuru gikorera muri Israeli kibivuga, hasanzwe hari umugambi wo guhindura ubusa ayo masezerano yashyiriwe umukono ahitwa Oslo hashize imyaka 30 hagati ya Israeli n'ubuyobozi bwa Palestina. On en parle avec Eli Barnavi. Bonsoir, merci beaucoup d'être avec nous. Vous êtes historien israélien, ancien ambassadeur d'Israël en France, avec nous également. Turi kumwe na Eli Barnavi. Urakoze kubana natwe uyu mugoroba. Uri umunyamateka w'umwisraeli kandi wahoze uri ambasaderi wa Israeli mu Bufaransa. Mbere yo kuvuga amasezerano ya Oslo, Eli Barnavi, twifuzaga kukumva kuri uyu mugoroba hano kuri TV5. Utekereza iki kuri iyo mpinduka y'icyerekezo mu mateka nk'uko bivuga muri Israeli bishingiye ku izamuka ry'ishyaka ry'abezanguni, aho bamwe nka Itamar Ben-Gvir cyangwa nanone Bezalel Smotrich babaye ba ministri? Un véritable sentiment d'effroi, si vous voulez. C'est pour quelqu'un comme moi, c'est épouvantable. C'est la fin d'Israël tel que je connaissais, qui déjà était sur une trajectoire très problématique, mais là c'est une espèce de saut dans l'inconnu. On n'a jamais connu ça. Ubwoba n'ibyago niko nabivuga ku muntu nkanjye, n'amakuba ndetse n'iherezo rya Israeli nk'uko nari nsanzwe nyizi. Yari isanzwe n'ubundi iri mu cyerekezo kirimo ibibazo, ariko aho ni nko gusimbuka mu busa. Ntabwo twigeze tubibona by'ukuri, twinjiye ahantu utazi. Et donc on entre dans une terre vraiment inconnue. Nous savions que ce gouvernement aspirait à nous mettre de plein pied avec la Pologne et la Hongrie, mais on fera mieux qu'eux, puisque nous ajoutons à l'ultranationalisme le fondamentalisme religieux. Et donc c'est la fin d'Israël tel que le connaissions. Twari dusanzwe tuzi ko iyi leta ishaka kudushira ku kigero kimwe n'ibihugu nka Polonye na Hongria, ariko tuzabarenga kuko hejuru y'ubuhezanguni bw'ubwenegihugu hageretseho ubuhezanguni bw'idini. Rero ni iherezo rya Israeli nk'uko twari dusanzwe tuyizi. Aux conséquences annoncées 1000 fois décrites de l'occupation du territoire. Ingaruka zavuzwe birasakuza inshuro ibihumbi kuva hatangira kwigarurira uduce twa Palestina. Alors justement, Eli Barnavi, puisque vous parlez de l'occupation des territoires palestiniens, on va voir ce que peut changer cette arrivée en force de l'extrême droite dans le gouvernement israélien, à la fois sur le plan intérieur et pour les Palestiniens. Slimane, il paraît loin le temps des accords d'Oslo. 13 septembre 1993, Yasser Arafat, Yitzhak Rabin, Bill Clinton et Shimon Peres sont donc réunis ensemble, poignée de main historique. Rappelez-nous d'abord en quelques mots qu'est-ce qu'ont prévu ces accords. Nibyo Eli Barnavi, ko uvuze ku bijyanye no kwigarurira uduce twa Palestina, reka turebe icyo bishobora guhindura uko kuza k'ubuyobozi bw'ishyaka ry'abahezanguni muri guverinoma ya Israeli, haba imbere mu gihugu cyangwa ku banyapalestina. Biragaragara ko hashize igihe hakozwe amasezerano ya Oslo, hari tariki 15 Nzeri 1993, aho Yasser Arafat, Yitzhak Rabin, Bill Clinton na Shimon Peres bari hamwe mu guhana ukuboko mu mateka. Twibukiranye gato icyo ayo masezerano yateganyije. Alors, les accords d'Oslo, c'est des accords de principe établissaient la reconnaissance de l'État d'Israël par l'Organisation de libération de la Palestine et en contrepoint la reconnaissance
par l'État d'Israël de l'organisation de libération de la Palestine comme unique représentant et donc du coup légitimé du peuple palestinien. Donc l'autorité palestinienne devait s'installer à Gaza et à Jéricho et ça devait être l'assise territoriale d'un futur État palestinien, ce qui supposait la fin de la colonisation, ou en tout cas l'arrêt de la colonisation. Et on avait jugé opportun de laisser les questions qui fâchent, Jérusalem, les frontières, les colonies, les réfugiés, à la fin. Et du coup, depuis, on est rentré dans un processus de paix qui petit à petit devenait un simple processus, c'est-à-dire une simple bureaucratie, et le nombre de colons qui devaient s'arrêter pour laisser un territoire viable et continu afin d'y instaurer l'État palestinien, ils étaient 110 000 à peu près en 93, ils sont aujourd'hui 750 000 si on y ajoute ceux qui habitent dans les quartiers de colonisation de Jérusalem-Est annexée, ce qui fait tout de même 10% de la population juive d'Israël. Amasezerano ya Oslo ni amasezerano agena amahame ngenderwaho yashyiragaho ko umuryango wo kwibohora kw'abanyapalestiniya OLP wemera igihugu cya Israeli ku ruhande rumwe. Ku bw'iyo mpamvu leta ya Israeli nayo ikemera ko umuryango wo kwibohora kw'abanyapalestiniya ari wo muryango wonyine bivuge wemewe n'amategeko guharanira abanyapalestiniya. Ubuyobozi bwabo bwagombaga kugira icyicaro i Gaza n'i Yeriko. Byagombaga gufasha nko gushyiraho urufatiro mu buryo bw'imbibe ya leta y'abanyapalestiniya mu gihe kizaza. Byavugaga iherezo cyangwa kubuza kongera kwigarurira uduce tw'abanyapalestiniya ku ruhande rwa Israeli. Icyo gihe mu gusoza basanze ari ngombwa ko bashyira ku ruhande ibibazo bizana kurakaranya, harimo Yerusalemu, imbibe, uduce twigaruriwe na Israeli ndetse n'impunzi. Kuva icyo gihe habayeho kwinjira mu nzira y'amahoro, aho buhoro buhoro mu mikorere yabaye inzira isanzwe. Kandi umubare w'uduce tw'abanyapalestiniya twigaruriwe na Israeli wagombaga kugarukira kwiyongera kugira ngo basige ubutaka bwo gutuza abanyapalestiniya na leta yabo. Utwo duce ngeranyije twari 110 muri 1993. Kuri ubu ni 750, twongeyeho abatuye mu duce twa Yerusalemu y'Iburengerazuba yigaruriwe. Uko biri kose bihwanye n'10% by'abaturage bose b'abayahudi batuye muri Israeli. Justement, Ali Barnavi, je ne vais pas vous provoquer, mais franchement, gouvernement israélien de gauche, de droite ou aujourd'hui très très à droite, la colonisation n'a jamais cessé. Nibyo Barnavi, ntabwo ari ugushotora. Ubundi yaba kuri leta iharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu, iy'abahezanguni cyangwa iy'abahezanguni ba cyane, kwigarurira uduce tw'abanyapalestiniya ntabwo byigeze bihagarara. Vous savez, les accords d'Oslo étaient entachés d'un péché originel, si vous voulez. C'est-à-dire que là, on a signé un document qui avait son importance historique et qui l'a toujours d'ailleurs, mais on a laissé le processus ouvert. C'est-à-dire qu'on a pris un train sans lui assigner un terminus. Et donc, ce faisant, on a invité les extrémistes de deux camps à peser dessus, les uns par la violence, les autres par la colonisation. Et à cela s'ajoute le deuxième péché, qui était de laisser le processus sans contrôle extérieur. C'est-à-dire qu'on a laissé la bride sur le cou aux deux parties qui ont fait ce qu'ils ont voulu. Alors, pour le reste, il y a toute une série de petites, de grosses tragédies qui ont fait que ce processus, au moment où ce gouvernement s'apprête à l'enterrer pour de bon, était déjà en état de mort clinique. Urabizi, amasezerano ya Oslo yari afite icyasha cy'icyaha cy'inkomoko mbivuge. Ibyo ni ukuvuga ko bashize umukono ku rwandiko rw'ingirakamaro mu mateka, niko byahoze n'ubu, ariko ntibavugamo indunduro yabyo. Ni nko gufata gari ya moshi ntuteganye igituro cya nyuma. Mu gukora uko rero byahamagariye abahezanguni bo mu mpande zombi kwishakira icyo gukurikizaho. Bamwe bakoresha urugomo,
abandi kwigarurira uduce tw'abandi. Kuri ibyo hiyongeraho icyaha cya kabiri, aricyo cyari kutareka iyo nzira y'amahoro ireberwa n'ijisho ryo hanze mu nzira yo kwishyira mu bikorwa. Bisigiye izo mpande zombi umwanya wo kwikorera ibyo bishakiye. Ku bindi hari urukurikirane rw'ibintu bibi, byaba bito cyangwa binini, byatumye iyo nzira y'amahoro kuri ubu yari isanzwe imaze nk'iyamaze gupfa. Iyo leta yiteguye kuyishingura burundu. Bezalel Smotrich a été nommé vice-ministre de la Défense. Il va s'occuper des territoires palestiniens occupés. On sait qu'il veut annexer la Cisjordanie. Bezalel Smotrich yagizwe minisitiri w'ingabo. Azita ku duce twigaruriwe tw'abanyapalestiniya. Birazwi ko ashaka kwigarurira agace ka Cisjordania. À partir du moment où vous civilisez, entre guillemets, où vous donnez aux civils la responsabilité des territoires occupés, vous sortez cette fois officiellement de la légalité internationale. Vous dites au monde, nous sommes en train d'annexer ce territoire, nous ne sommes pas là de manière provisoire, nous sommes là pour y rester. Et donc ça, c'est comme il n'y a plus de justice, que par ailleurs ils sont en train de démasculer la haute cour de justice. Et donc, à ce moment-là, il ne restera plus que la justice internationale. Alors, ces gens qui sont arrivés au pouvoir sont tellement ivres de pouvoir et qui ne se rendent pas compte qu'ils se tirent une balle dans le pied. C'est ce qui se passe maintenant. En fait, on ne sait pas ce qui va se passer. Les pays entrent dans une spirale folle avec des poches de résistance très importantes, des manifestations. Il y a beaucoup de gens qui vont pas se laisser faire. Et donc, on ne sait pas. Si vous me demandez un pronostic, je suis incapable de vous le donner. Mais il est certain que la trajectoire sur laquelle ce gouvernement s'est engagé invite la pression internationale. Igihe cyose weguriye ubuyobozi bw'abasivile inshingano zo kuyobora uduce twigaruriwe tw'abanyapalestiniya, icyo gihe nk'igihugu muba mugiye hanze y'amategeko mpuzamahanga. Ni nko kubwira isi ngo turi kwigarurira aka gace, ntituri hano by'agateganyo, ariko duhari ngo tuhahame. Nk'uko rero nta butabera buhari, n'ubundi barimo gusenya urwego rw'ikirenga rw'ubutabera. Nk'uko bigaragara, icyo gihe rero hazaba hasigaye ubutabera ku rwego mpuzamahanga. Abo bantu baje ku butegetsi bameze nk'ababusinze, kugeza aho batamenya ko bari kwitera isasu mu kirenge. Ibiri kuba kuri ubu mu by'ukuri ntituzi ibyenda kuba. Twinjiye mu muvurungano w'ubusazi. By'ukuri simbizi. Mumbajije icyo bihatse sinabasha gusubiza, ariko icyo nzi neza ni uko icyerekezo iyi guverinoma yafashe gihamagarira amahanga kuyishyiraho igitutu. Elie Barnavi, vous avez souvent déploré que l'Union européenne n'intervienne pas plus énergiquement contre l'establishment israélien pour le contraindre à sauver la solution des deux États qui est la plus rationnelle et la plus réalisable. Par exemple, très souvent, avant-hier, un article du Guardian, le quotidien britannique, titré « Netanyahou est le pire ennemi d'Israël » en rappelant que depuis sa création, Israël a bénéficié d'une certaine d'un soutien vigoureux de l'Europe et d'une certaine complaisance par rapport à la répression, en se disant que c'était après tout le seul État démocratique au Moyen-Orient et qui partageait des valeurs communes avec l'Europe. Et l'article conclut qu'en disant ces valeurs communes qu'Israël partageait avec l'Europe, ce nouveau gouvernement semble complètement les répudier pour se fixer plutôt sur des valeurs juives contre les valeurs démocratiques. Est-ce que selon vous, l'Europe peut encore trouver la force en elle-même d'intervenir et est-ce qu'il y a autre chose qui pourrait débloquer la situation? Elie Barnavi, mwababajwe kenshi nuko umuryango w'ubumwe bw'Uburayi udashyiramo imbaraga mu kwanga ko habaho leta ya Isiraheli yonyine kugira ngo bayitegeke kurengera igisubizo cya leta ebyiri, kuko aricyo cyumvikana kandi cyoroshye gushyira mu bikorwa. Ejo bundi umutwe w'inkuru y'ikinyamakuru The Guardian wavugaga ko Netanyahu ariwe mwanzi mubi wa Isiraheli. Nkwibutse ko kuva yongera kubaho, Isiraheli yakomeje gushyigikirwa bikomeye n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi.
habayeho koroshya ku bijyanye n'ihohotera bakibwira ko n'ubundi ari cyo gihugu cyonyine mu burasirazuba kigendera kuri demokarasi kandi gihuje indangagaciro n'uburayi. Icyo kinyamakuru gisoza kivuga ko iyo leta nshya bigaragara ko yajugunye kure izo ndangagaciro yari ihuje n'uburayi kugira ngo yite cyane ku ndangagaciro z'ikiyuda mu mwanya w'indangagaciro z'abanyaburayi. Ku bwawe uburayi bushobora kongera kubona imbaraga zo kwinjira muri icyo kibazo no kugira icyo bukora kugira ngo ibintu bihinduke? Ces fameuses valeurs juives, c'est telles que eux les interprètent. Vous savez, ces valeurs sont juives comme les valeurs du régime des mollahs en Iran sont musulmanes. Vous savez, ils sont en train de transformer le judaïsme en une espèce de monstre en le politisant à outrance. Et là, la fiction de valeurs communes avec l'Occident en général, avec l'Europe, mais aussi avec les États-Unis, est en train de sauter. À Washington, comme à Paris et ailleurs, on regarde avec effarement ce qui se passe, mais sans en tirer pour l'instant les conclusions qui s'imposent. Izo ngirwa ndangagaciro z'abayuda nibo bazita uko. Kuri nge ni iz'ikiyuda, cyo kimwe n'indangagaciro z'abamola ku butegetsi bwa Irani nazo ni iza kisilamu. Barimo guhindura idini ry'ikiyuda nk'igisimba biteye ubwoba mu kurikoresha politike mu buryo burenze urugero. Bityo rero igitekerezo biremeye cy'indangagaciro bahuriyeho n'uburayi muri rusange ndetse na Amerika kiri gusenyuka. I Washington, i Paris n'ahandi bari kubireba bakanuye amaso ariko batabasha gufata umwanzuro ukwiye kuri ubu. Je pense qu'ils seront bien obligés de les tirer à un moment ou à un autre. Alors, est-ce que c'est l'Union européenne en tant que telle? Est-ce que c'est une coalition de volontaires au sein de l'Europe? Parce qu'on voit mal la Hongrie ou la Pologne, vous ne citez que ces deux pays-là, et qui vont faire barrage à Netanyahou et à ses acolytes. Mais l'Europe utile, n'est-ce pas? Oui, je pense qu'il va y avoir des changements. Et puis, il y a surtout les Américains. Il va y avoir un moment où il faudra que l'administration démocrate se décide. Il y a d'énormes pressions au sein du Parti démocrate. Là, ils sont en train de se préparer des moments très difficiles, d'autant plus que tout le monde sait que pour Netanyahou, tout ça n'est qu'un moyen d'échapper à la justice. Aho ibintu bigana rero bizatuma barekeraho gufatanya nabo. Ndibaza niba ari ubumwe bw'uburayi cyangwa abantu bahuje bafite ubushake ku giti cyabo mu bihugu by'uburayi. Sintekereza Polonye na Hongiriya. Nibura mfata ibyo bihugu byombi gusa byabasha gutambamira Netanyahu n'abamushigikiye. Ariko ku burayi bufite icyo gukora. Ndatekereza ko hazaba impinduka. Nanone cyane hari abanyamerika. Hagomba kuzabaho igihe ubuyobozi bw'abademokrati bufata icyemezo. Abademokrati bahanganye n'ibibazo. Ubwo biteguye ibihe bigoye. Cyane ko benshi batekereza ko ari uburyo Netanyahu ari gukora gusa kugira ngo ahunge ubutabera. Elie Barnavi, une dernière question. Vous êtes spécialiste notamment des guerres de religion. On a vu cette image d'Itamar Ben-Gvir sur l'esplanade des mosquées. Je parle sous votre contrôle. Ni Ben Gourion, ni Moshe Dayan, ni Menachem Begin n'y étaient allés. Ils voulaient que ce reste un lieu à l'écart de ce conflit. Même les deux grands rabbins d'Israël, Séfarad et Ashkenaz, ont émis une interdiction aux Juifs d'y aller. Est-ce que vous redoutez une guerre de religion? Elie Barnavi, ikibazo cya nyuma. Muri impuguke mu bijyanye n'intambara z'amadini. Twabonye amashusho ya Ben-Gvir ari hari ahantu hubatse imisigiti. Ndatekereza yaba Ben Gurion, yaba Moshe Dayan, yaba Menachem Begin ntibigeze bajyayo. Bashakaga ko hari ahantu hakomeza kuba hanze y'imishamirano. Ndetse n'abarabini bakuru babiri ba Isirayeli, Sefarade, Ashkenaze, batanze itangazo ribuza abayahudi kuhajya. Mubona byabyara intambara y'amadini? Oui, bien sûr. Enfin, ces gens-là la veulent. Ils poussent à cela parce que pour eux, si vous voulez, ce sont des messianiques. Ce sont des gens sincères. C'est ça le drame. En politique, j'ai toujours dit qu'il valait mieux préférer les corrompus que les puristes, parce que si les corrompus, on peut au moins les acheter. Mais vous me direz, il n'y a pas forcément de contradiction entre les deux. Ces gens-là veulent la guerre religieuse parce que ça leur permettrait
de se débarrasser des mosquées qui défigurent le mont du temple et de reconstruire le troisième temple. C'est leur programme politique, ils ne s'en cachent pas. Merci. Et donc ils pourront pousser à la guerre religieuse. Et je vous laisse imaginer de quoi il aurait l'air à Jérusalem. yego birumvikana bariya bantu barayifuza niho biganisha ku ntambara z'amadini kuko kuri bo mbivuge mbese ni abamesiyanike ni abanyakuri niyo makuba muri politiki kandi nabivuze kenshi ko nahitamo abariganya kuruta abashikamye mu kuri bemera nibura abariganya wabagura wabaha ruswa byoroshye ariko mwambwira ko byombi bidahabanye bariya bantu bifuza intambara y'amadini kuko kuri bo byabashoboza kwikiza iriya misigiti itesheje agaciro umusozi w'ingoro noneho bakaboneraho kubaka ingoro ya gatatu niyo murongo wa politike yabo ntibabihishira rero bashobora kubiganisha ku ntambara y'amadini tekereza namwe ingaruka byagira kuri Yerusalemu murumva ibintu aho bihagaze nawe ubizi rero uyu mwaka twinjiyemo nkuko mumvise ngo ari ibyumweru biri imbere ntawe ubizi bishobora kuba ariko icyo tuzi gusa nuko turi mu bihe byahanuwe na Bibiliya ni ukuvuga ngo umwami Yesu Kristo ari ku rugi ibi byose rero ni ibintu bitegura ibizaba cyane cyane nyuma y'izamuka ry'itorero icyo ushaka kuvuga ni iki ntabwo ingoro ebyiri z'Imana zishobora kubangikana mu gihe kimwe ni ukuvuga ngo igihe cyose itorero rya Kristo ryari ritaravuka hari ingoro y'Imana ku isi ni kuri wa musozi babyumvise ingoro yubatswe n'amaboko y'abantu ariyo ngoro ya mbere Salomo yubatse ari ahantu hari imisigiti ishenywa na Babuloni hanyuma yongera kubakwa n'abavuye mu bunyage iyo ni ya kabiri ahandi nyine niyo Yesu yasanze rero hanyuma nawe ahanura ko izasenywa kandi yarasenywe imyaka 40 nyuma aho Yesu azamukiye mu ijuru hanyuzeho imyaka 40 gusa abaroma barayitera mu mwaka 70 barayisenya kugeza uno munsi nta ngoro abisirayeli bafite baratatanywe mu mahanga bamara imyaka hafi 200 ariko baragarutse igice kinini cy'abisirayeli bakiri mu mahanga bari wabo ariko uri musozi w'ingoro barawufite ko uri muri Yerusalemu bigaruriye kera ariko nta kintu bakora ku musozi w'ingoro mu gihe cyose ya misigiti gihagaze none rero ikintu ushobora kumenya ni iki ni ukuvuga ngo iriya ngoro impamvu yasenywe mu mwaka wa 70 imyaka 40 Yesu asubiye mu ijuru nuko Imana yashatse kusenywa kuko yatangije ingoro yubakiye ubwayo itubatswe n'amaboko y'abantu ari wowe nanjye ari ryo torero ntago ndi bubwirize nibyo dusoma n'urwanga gusa utahane n'ibindi bigufasha kuri ibi tumaze kumva vuba vuba Abefeso ibice 2 mwageze haleluya badusomere ku murongo wa 19 tugeze kuri 22 reka neti mukunda dusomere nuko ntimukiri abashyitsi n'abasuhuki ubu ni twebwe batubwira nago tukiri abashyitsi ko mbere kuko amategeko ya Mose twarabashi n'abanyamahanga ntimukiri abashyitsi n'abasuhuki ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera ndetse murabo mu nzu y'Imana kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka amen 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 habaye gusenywa ingoro y'amabuye amen kugira ngo Imana itangije y'umwuka ari ryo torero rye none rero bene mbere yo kugenda mumvirize none nimba dutangiye kumva ko ibintu byose bazabikora kugira ngo iya misigiti bayivaneho bubaka ingoro yabigiraga gatatu nuko ingoro imaze imyaka 200 yubakwa n'umwuka wera ari ryo torero ari wowe nanjye haleluya
abantu bose bakijijwe bo mu bihe byose. Ni ukuvuga ngo iyi ngoro rero igira ibise iyayibishije. Iyi ngoro itorero ry'Imana tumaze gusomerwa hano igira ive mu nzira, noneho ya yindi yavuye mu nzira yayo mbere igaruke. Niyo mpamvu ubona rero n'abariya bose bashikiye Isirayeli b'Abanyamerika na Burayi byatangiye kubarenga mu buryo bavuga ko bashobora gufata ingamba zikomeye zo kurwanya iriya leta. Twarabasomeye ejo ko handitse ngo nzakoranya amahanga ateriye Yerusalemu. Rero icyo nshaka kubabwira niki, nimba tumaze kubona ibi biriho biraba ubu, tukaba tuzi yuko ingoro ya kabiri yari yubatswe ariyo Yesu yasanze ihari Yerusalemu kuri wa musozi, ikaba yarashenywe mu mwaka wa 70 nyuma ya Yesu, uvuga ngo hashize imyaka 40 Yesu agiye mu ijuru. Tukaba twumvise ko abayuda bavuye mu mahanga baragarutse iwabo, Yerusalemu ya kera barayifite, ariko umusozi w'ingoro kuva mu mwaka wa 600 niho iriya misigiti iri hariya imazeyo imyaka ingahe? Imyaka isaga 1,400. Iriya misigiti imaze hari imyaka isaga 1,400, kuko yari ihari abayuda baratatanywe badafite igihugu, runo baragarutse bafite umusozi w'ingoro, ariko ntibashobora kujya hariya kuko nta ngoro yabo bafite, hari misigiti. Kandi amateko ya Mose aravuga ngo nta handi mukwiye kubaka ingoro ni hariya. None ubu rero turiho turabona rero ko iriya leta yaje, nibwo bwa mbere iza mu mateka leta nk'iriya. Wumvise ko uriya yigeze kuba ambasaderi, umunyamateko yavuze ngo bariya ntago bagondwa, bazi ko mitima yabo bariho barakora Imana ivuga, bahagaze mu mahame y'idini, kuvuga ngo baraza guteza intambara iriya misigiti bayisenye, babone uko bubaka ingoro ya gatatu. Ariko ikintu batahana niki, nimba tukomeza kumva iby'ingoro ya gatatu, apana kumva gusa, twebona imyiteguro. Nuvuga ngo ingoro imaze imyaka 2000 umwuka wera yubaka, ariyo torero rya Kristo ryo riraba mu gihe cya nyuma. Umwanya wose impanda yavuga, mu kanya ko guhumbya tugisanga turi imbere y'umwami. Rero ntago bikiri ibintu byo gushidikanya, ibi ni ibintu biriho biraba. Bibiliya yawe iri d'actualité, iri irasozwa mu maso yawe. Nimba uri mu itorero rya Kristo, niyo nshaka kurangirizaho. Nimba uri mu itorero rya Kristo, dore cyumuka kugira umugoroba. Haleluya. Muracyashidikanya? Ahubwo harimo umunezero ko Yesu tugira tumubone, hariho kandi n'ubwoba, kuko nuriya mugabo ubwe aravuga afite ubwoba ko ntabwo abona ibintu aho bigana. Reka dusome vuba mu rwandiko rwa mbere Yohana yanditse ibice 3 ku murongo wa 3. Ndibaza yuko bitagoye. Mwite Yohana wa mbere 3:3. Yesu neti muguno uracyafite akabaraga ko gusoma nibi bintu twamaze kukurigira. Ntabwo wendi mushisi wowe birakomeye. Ushobora no kutagira mu rwego umwanya, kuko ushobora kubanza gusoma impanda ikavuga. Abo mu rugo barakije bose. Ikibazo gikomeye rero, kuko impanda ivuze muratandukana forever, iteka ryo ryose. Icyo gikomeye. Ibi mbabwira nibyo. Nimurangazwe n'ama actualité avugwa ngo Afrika hano na hana. Ibi nibyo umutima w'ibintu byose isi ihagazeho, kuko hariya n'imbaraga z'Imana zo zirarwana n'iza Satani kubera ejo hazaza hisi. Amen, amen. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Amen. Komeza. Kandi ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko waboneye. Amen. Amen. Ni igihe cyo kwiboneza. Kwiboneza nukwe
gukuraho akanda kose. Ukwiye rero kwiboneza, kuko utejejwe ntabwo azamubona. Abantu rero bashaka kurangiza, kera Israeli itarongera kugaruka mu gihugu cyabo, impuguke muri teolojiya baranditse amatoni y'ibitabo bavuga ko Israeli ya kera Imana yarayivumye, yarazimangatanye, nizongera no kugaruka, ngo ahubwo ibintu byose dusoma kuri Israeli tubyishireho tw'igitorero. Iryo ni idini rya Gatolika, abateolojiya babo niko bavugaga, kuko n'ubundi nta kintu cyerekana ko bazagaruka, kuko barinje mu mahanga nabo bafata za nationalite ubwo ni igihugu rw'amahanga, bumva ko Israeli ya kera byararangiye. Ahubwo nidusoma Israeli muri Bibiliya, ayo masezerano tuyishireho twebwe itorero, kuko Israeli ntabwo izagaruka. None mu 1978 Imana ibereka ko ari Imana. Icyo bari bazi ko kitazagaruka babona kiraje. Bya bitabo byuzuye amabiblioteki n'ibiki bikwiye gutwikwa. Si ibyo gusa, ikindi gisigaye niki, nuko ntabwo ari kugaruka gusa, ahubwo bagarutse bongera kuba ya Israeli, aho bakwiye no kwigarurira ikintu cyabahuzaga n'Imana yabo, ingoro. Ibi rero kuri twebwe rero biraduha imbaraga zo kuvuga ngo ntabwo twayobye, biraduha imbaraga yo kumenya ko ibyanditswe byera ni bizima, biraduha imbaraga yo kumenya ko umwami wacu ari hafi. Haleluya, haleluya. Biraduha imbaraga zo gusuzugura ibishuko by'isi, biraduha imbaraga zo kubwira abandi bose babe tayari, kubera yuko igihe cyose turatandukana n'abavandimwe n'abantu bose badakijijwe, kuko impanda irasobanura ibintu. Babiri bazaba bari mu buriri bumwe, uwo n'umugabo n'umugore, umwe arejejwe undi ntiyejejwe, hanyuma uwatejwe azasigara. Babiri bazaba bari mu murima bakora, umwe azasigara undi agende. Babiri bazaba bari ku rusyo, umwe azasigara undi agende. Yesu yarabisubiyemo arabishemangira ngo kandi mumenye ngo uwo munsi uzaza nk'umutego ngo kubatuye isi yose, ngo mube maso musenge kugira ngo muronke imbaraga zo guhagarara. Kiryo gihe turi muri bavandimwe, uyu munsi hari ibintu byinshi byihuta ku isi bivugwa, nturangazwe n'ibyo. Wowe fokasinga, shira amaso ku byanditswe byera no gusohoza kwabyo. Amashimeje ku mwami Yesu. Murakoze rero mwebwe mwafashe iminsi 3 yo gusenga twiriza, ntibigarukiraho, tukomeze kuguma muri uwo mwuka wo gushaka Imana. Nuko kwiriza guhagaze, ariko dukomeze mu mwuka wo gushaka Imana. Musengere imiryango yanyu bavandimwe, musengere inshuti. Haleluya, haleluya. Mubasengere mufite n'agahinda, kubera yuko ibi bintu Imana irabiberetse mwebwe kugira ngo mubimenye. Ngira nazo vuga ni icyama ibi bintu byerekwe isi yose, ariko apana kubereka gusa ko barabibona mu televiziyo, ahubwo bahabwe n'ibisobanuro, ibisobanuro byo mu buryo bw'umwuka, kugira ngo Imana yikirize benshi bashoboka. Ariko rero niko bimeze, hahirwa mwebwe rero mwabyumvise, ariko nibitabagirira akamaro bizabiteye agahinda. Amen, haleluya. Jewe mu mutima wanjye conviction mfite nuko iyo tubonye twuryamye tukabona twabyutse, tumenye ngo na kandi gahe gato Yesu yakuruye ngo nuri yayihanakizwe. Niko Petero avuga ngo umwami Imana ntabwo itinze isezerano, yihanganira mwebwe ntihagire urimbuka, ahubwo kwihangana kwayo kubatere kwihana. Uvuga ngo ibintu byarangiye, nimba Imana ivuga ngo nejo muzaba muhari hano muri isi, no ku cyumweru tukana turahari, no kuwa mbere, ntibaze ngo nibindi, ni Imana ikurura kwihangana kwayo ngo nuriya nawe akizwe. Ariko apana uriya gusa, urubanza ruzahera mu nzu yayo, ahubwo iravuga ngo mu nzu yanjye baracyasinziriye, mu nzu yanjye baracyakerensa agakiza. Mbere yo kureba mu isi, Imana ireba mu nzu yayo. Ese abo nzaza gufata bo bahagaze bati? Namwe nimurebe rero, bamaso, kanguka, kangura n'abandi, sengera abavandimwe, babwire. Amen, mu bugwa neza, kuko ibi ubabwira nibatitegura ngo bakizwe bazabibamo, nyuma y'iterero bazabibamo, ariko ntabwo bazakuvuma, bazavuga ngo niwe yatubwiye,
ni twebwe twabaye nk'abakwe ba Loti. Yari yatubwiye ni twebwe twabaye nk'abakwe ba Loti. Barabikeresheje ibyo amarayika bavuze ngo tuje kurimbura Sodoma. Umuriro mu gitondo kare pa uratwika umuyonga. Nuno munsi abashakashatsi baragiye aho Sodoma na Gomora. Narahageze ngo bapimye ngo umuriro watwitse hano ngo ntabwo ari umuriro wapimwa n'ibikoresho by'abantu, kuko ni umuriro waturutse mu ijuru uratwika. Ubu rero imyuka yabo itegereje izuka ryo kujugwa mu rutazi. Ibaze gutwikwa kabiri. Batwiswe n'umuriro wa Sodoma, none bazatwikwa umuruta utazima. Ibyo ni ikintu gikomeye cyane. Uyu munsi rero gigira umutwaro w'umugabo wawe atarakizwa. Ntuzajye wumva uri fiere kuza mu ituro wenyine nta mugabo wawe. Uramukunda wowe koko? Mbo ntabwo ari wowe umurokora, ariko musengere umugire umutwaro. Amen. Hallelujah. Aho kugenda hariya ku musatsi ngo sheri ngo baby ngo biki. Ibyo mubyihorere. Mwe mumva ibyo ari byo bizamurokora. Ngo kazima twikundanira ngo nacyo ngenda mu rusengero ngo ariko ngo kazima yewe ntabwo ni marayika koko. Ngo abandi bavuga ngo umugabo ngo yandaje kunkekeka wanjye turakundana. Ubwo si urukundo. Iyo umenye umuntu kimutegereje ko ari kibi uramubwira, uramusengera, ibyo mubivemo nta miteto. Diyo niyo mpamvu nafashe umwanya wo kubashakira ibi kugira ngo mukanguke. Imana ihabwe icyubahiro. Abo udashobora kugeraho basengere, abo ushobora kwandikira bandikire, ubabwize ukuri mu rukundo, kuko ibi bazabibona. Imana ntabwo izaguhana kubera ko batakijijwe. Imana yakubaza impamvu wahisha ukuri, impamvu utabagiriye kubise, utabasengeye, kuko ntabwo ari urokora, ni Yesu arokora. Ariko hari icyo bivuga dukorana nawe. Ubu rero nuve hano ugende usubira hariya ngo umugabo wanjye kwazina turakundana, ngo umudamu wanjye kubiki. Numva kuvuga ngo ni sheri murakundana. Ugize amahirwe wo imanda ya Yesu ukavuga ukazamuka, wagasigara aza kuvuma. Nazigara navuga ngo wari sheri, azavuga byarya. Azavuga ngo iyo afuma ankurura amatwi akangeza hehe, akangeza kugakiza. Abizera ko bazazamuka n'imanda ni bande? Nanjye ndabyizera. Nitugerayo uzongera umbaze amagambo, umbaze ko ibyo navuze ari ibyo. Uzasanga ibyo navuze yari ibyo, yuko abo twasize inyuma tutaburiye, tutasengeye. Wayubise ye byose bazatuvuga nabi. Wayubise bazatuvuga nabi, kuko bazaba bari mu kaga gakomeye. Mwabyumvise? Hanyuma nashaka kubabwira ikintu kimwe. Murabona igihe Imana yavanye Abisirayeli muri Egiputa, muri ryajo baryaga Pasika, sibyo? Bavuye muri Egiputa, basiga muri Egiputa hatangiye icyunamo. Umviriza. Igihe Imana yavanye Abisirayeli muri Egiputa, basize muri Egiputa hatangiye icyunamo cy'abana b'imfura. None ko ibya Abisirayeli ari ibyo tureberaho ibyacu mu mwuka, natwe Imana nituvana muri iyi si mu mwanya wo guhumbya tuzasiga ibande se bazaba mu cyunamo. Nuriya mugabo wawe utigeze ugira umutwaro, niba ari abana bawe bari mu biyobyabwenge utigeze ugira umutwaro, niba ari abantu utarabwira ufite umwenda wo kubabwira. Niyo mpamvu Paulo yavuze ngo mfite umwenda w'abantu bose, ntabwo ari umwenda w'amafaranga mbafitiye, ngo ni umwenda wo kubabwira agakiza. Ukwiye gusengera abo bantu, abaho ukababwira, hanyuma tuve mu buryarya bwa sheri biki byose, kandi tutazi ko icy'ingenzi nacyo bafite. Reka tubahe umugisha. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'Umwuka Wera bijyana twese. Amen. Shalom shalom. Mwiboneze nkuko nawe aboneye.